benshi nshimwe uramutse neza uyu ni umunsi wawe ukubera umunsi mwiza ntukajya wibagirwa ko ubuntu bw'imana buri kumwe nawe aho uca hose aho ujya hose ubuntu bw'imana buri kumwe nawe mu isi abantu baca mu bintu bikomeye bitandukanye ariko ubuntu bw'imana buri kumwe nawe kugira ngo bushoboze kandi abagumanye n'imana abakomeje kubona imana mu makuba no mu ngorane bagahitamo no gukomeza kuyizera iyo batambutse ibyo bintu bikomeye bajya bavuga ati niko ku buntu bw'imana bwaraduteruye ubuntu bw'imana bwaraduhetse ubuntu bw'imana bwatubayeho hano hantu turahambuka byari bikomeye ariko ubuntu bw'imana bwo kumwe natwe rero icyo ntuko kuko kwibagirwa ku buntu bw'imana buri kumwe nawe ku iri kumwe nawe bituma umutima urambarara burundu hanyuma ibyo umwanzi akwifuriza rwose bigakoreka ku buzima bwawe niwo ukwifuriza gutsindwa niwo ukwifuriza kunanirwa niwe wese isoko y'ibibi byose ariko ugewe biba ngo imana iri kumwe natwe imana iri kumwe nawe turimo turasoma uhanuriza ubuhahirizekeri ku gice cyabo cya mirongo itatu n'icyenda Nuko rero umwana w'umuntu uhanurira igogyi uti umve ko umwami w'iteka avuga ngo dore ndakwibasiye yewe igogi we mwami w'iroshi n'imisheki n'utubari nzagusubiza inyuma ngo ushorere ntuzamure uturutse ahahera ikase kugeze ku misozi ya isiraheli umuheto wawe uri mu kuboko kwawe kw'ibumoso nzawugutesha n'imyambi iri mu kuboko kwawe kw'iburyo nyigushe hasi uzagwa ku misozi ya Isiraheli wowe n'ingabo zawe n'amahanga ari kumwe nawe nzakugabiza ibisiga by'amoko yose bikugashe n'inyamaswa zo mu gasozi ngo zigutanyaguze uzagwa ku gahinga kuko ari ngihe wabitegetse ni kumwama witeka avuga maze nzohereza umuriro kuri magogi no ku bantu baturaga mu birwa biraye kandi bazamenya yuko ndi witeka izina rya ryera nzarimenyekanisha mu bwoko bwa nge kandi ntabwo nzareka izina rya ngo bongere Kerensa ukundi maze amahanga azamenye yuko undi witeka wera wa israel israel yari ikubiswe hasi irambaraye aya mami azengurutse israel ameze nkaho yagize rwose ubutsinzi hejuru yabo ariko imana imeze nkaho ibigaranzuye nabo bagiye kongera bakubitwe hasi abarwanya ubwoko bw'imana bagiye kongera abarwanywe kugira ngo bimenyekane ko uwiteka ari iyo mwana ngo kandi izina rye ntirizongere gusuzugurwa cyangwa se gukerenswa imana itugirira ubuntu ngo dore biraje kandi bizasohora uyu ni wa munsi navugaga ni avuga. maze abatuye mu midugudu ya isiraheli bazasohoka bacane intwaro bazitwike ingabo nto ni nini n'imyambi n’inshyimbo n'amacumu bazamara imyaka irindwi bakizitwika ntabwo bazajya gusenya inkwi mu gasozi cyangwa kugira izo batema mu ishyamba kuko bazacana intwaro bagasahura ababasahuye bakanyaga ababanyazi ni kumwe mu witeka avuga uwo munsi nzahagogi aho guhambwa muri isi ikibaya cy'abagenzi kiraherekera i burasirazuba h'inyanja bitume abagenzi batakihanyura aho niho bazahamba gogi n'inteko ze zose maze bahita ikibaya cya hamoni goji abinzu ba isiraheli bazamara amezi arindwi babahamba kugira ngo batunganye igihugu ni ukuri abantu bose bo mu gihugu bazababahamba bizababera icyubahiro umunsi nzakuzwa ni ko mwamawiteka avuga mu yandi magambo hazabaho gutsinda gukomeye gukomeye ishyanga ry'imana kandi bazaba batsinda abahoze babarusha amaboko abahoze bafite ingabo zikomeye ibihugu byose byahagurutse kurwanya ubwoko bw'imana dukomeje kuri cumi na kane ngo kandi bazatora abantu bo kujya babika babikora iteka bagenda igihugu bararuza intumbi z'abagenzi zasigaye ku gasozi kugira ngo bahatunganye amezi arindwi nashira bajye gushakura izipfuritse kandi abanyura mu gihugu bazahanyura nihagira ubona igufwa ry'umuntu azarishyireho ikimenyetso kugeza ubwo abahambye bazarihamba mu kibaya cya hamoni goji kandi izina ry'umudugudu umwe uzitwa hamoni uko niko bazatunganya igihugu nuko rero umwana w'umuntu uko niko mwamu witeka avuga ngo ubwire ibisiga by'amoko yose n'inyamaswa zose zo mu ishyamba uti nimuteranire hamwe muze mwikoranirize hamwe muturutse impande zose muze ku gitambo cyanjye mbatambiriye igitambo gikomeye cyo ku misozi ya isiraheli kugira ngo murye inyama kandi munkwe n'amaraso muzarya inyama z'intwari kandi munkwe amaraso y'abami wo mu isi n'aya masekuru meyinama n'ay'abana bazo n'ay'ihene n'ay'amapfizi byose ari ibi byibushye by'ibashami kandi muzarya ibinure muhage muhwe n'amaraso musinde iby'igitambo n'abatambiriye muzagira ku meza yanjye muhagijwe n'amafarashi n'amagare y'intambara n'intwari n'ingabo zose ni kumwamwo witeka avuga bimwe birimo imvugo ishushanya ariko byose biracyagaragaza kongera gutsinda kongera gushibuka kongera kugira imbaraga ku ishyanga rya isiraheli ryari ryaratsikamiwe ryari ryaratawe hasi mu mukungugu ribitewe no gutera imana umugongo abanzi babo bahagurikiye babarusha amaboko babarusha imbaraga ariko uwiteka arongera ahaguruka arabarwanira ubuzima burongera buragaruka babasha kugira amaboko hejuru y'ababarwanyaga dukomeje kuri makumyabiri na rimwe ngo ubwiza bwange nzabushyire hagati y'amahanga kandi amahanga yose azabona amateka yanjye yange nasoje n'ukoko kwanjye nabaramburiyeho uku ko abinzi ba isiraheli bazamenya yuko ndu witeka imana yabo uhereye uwo munsi n'umubiri bizakurikiraho kandi amahanga azamenya yuko abinzi ba isiraheli bajyanyweho imbohe bahowe ibicumuro byabo kuko abacumuyeho bigatuma bakuraho amaso nkabatanga mu maboko y'ababisha babo bose bakicwa n'inkota nabagiriye nabi nkurikije umwanda wabo n'ibicumuro byabo mbima amaso yanjye icyo gituma umwami w'iteka avuga ati none ngiye kugarura abayakobo bajya ngo ari imbohe mbabarire abinzu ya bayisilahire bose kandi ndinde icyubahiro cy'izina ryanjye kandi Imana irinde icyubahiro cy'izina ryayo gutsindwa kwa bayisilahire kwari ugutuka ku icyubahiro cy'izina ry'imana kuko byari bizwi ko bitirirwa iyi mana ariko bayitera umugongo bagatsindwa bagahomba bakinjira mu bihombo byinshi bakinjira mu kutagira umweru bakinjira mu gupfusha n'indwara z'ibyorezo izina ry'imana rigatukwa cyangwa se rigasuzugurwa abantu bakwibaza ati siyo imana n'ubundi ko tubona ntaho itandukanye ni zacu ariko imana irabagaruye imana irabatabaye ku bw'imbabazi zayo kandi bigiriye kugira ngo izina ryawe rigumane icyubahiro mbibutse ko ukubayeho burya bihesha imana icyubahiro cyangwa bigatuma abantu bashidikanya ibyo iyi tuvuga niyo mpamvu ubuzima bwawe nanjye twongerwa iminsi twongerwa nyuma yo gukizwa ari iby'ingenzi ari iby'umumaro mu bwami bw'imana hari igihe tutabyitaho tuba twumva nta kintu bivuze ariko bifite ubutumwa bitanga niyo mpamvu ukwiriye kubaho wigengesera wibuka ubwami uhagarariye bizatuma izina ry'imana ryubahwa cyangwa se risusugurwa dukomeje ku mirongo makumyabiri na gatandatu ngo nibamara gukozwa isoni bahaniwe ibicumuro byabo byose bancumuyeho bazatura mu gihugu cyabo birare ari ntawe ubatera ubwoba nimara kubagarura mbavanye mu moko mbateranirije hamwe mbakuye mu bihugu by'ababisha babo nibwo nziyerekanira muri bo imbere y'amahanga menshi ko uwera bazamenya yuko ndi nduwiteka imana yabo ubwo natumye bajyanwa mu mahanga ari imboshye nkabagarura mu gihugu cyabo bwite ari ntawo muri bo nzaba mpasize ntabwo nzongera kubima amaso ukundi kuko nasutse umwuka wanjye ku nzu ya isiraheli mu mowiteka avuga ibi bijya bitwereka imbabazi z'imana zidakama zirenze uko tuzivuga tekereza irishyangatekereza ubwoko uko bateye imana umugongo ariko imbabazi z'imana ntabwo zibashiraho ngo imana izabagarura bose hatabuzemo n'umwe yongere ibatere mu gihugu cyabo ibamereshe bongere bagire ubuzima bwiza ngo ntabwo nzongera akubiye mu maso ukundi kuko nasutse umwuka wanjye ku nzu ya israel ni kumwe mu witeka avuga kuko imana yasutse umwuka wayo muri twebwe ntabwo izigera itureka mushobora kuba wumva uri kure y'imana uri hasi warasubiye inyuma se mu ngamba nziza rufite zo kubaha imana warashayishije mu byaha se reka nkubitse ko imbaba z'imana zihoraho hanyuma uhaguruke uzakire uhabwe imbaraga zo gukomeza urugendo mpande rwo umugisha urakoze ko wanyujije muri ry’Imana ugira umunsi mwiza